Bariyo mumeze mute? Ngiye kubagezaho inkuru iryoshye igezweho cyane cyane nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sport bibaye ngombwa ko isubira ku mwanya wa mbere. Habaye inama nyinshi cyane zivuga ku buryo batanga batwara igikombe batarushye, kuko mukeba yari yabaciyeho umunsi umwe gusa. Nyine APR, nubwo twayikwebye, kuba yaragiye ku mwanya wa mbere umunsi umwe gusa byari bikabije. Gusa nyine Rayon Sport yo ngo yahise ikora inama y'igitaraganya. Bakoze inama y'igitaraganya, bahuje nyine baraganira. Abayobozi bose b'ibikomerezwa, urabazi, ba Muvunyi ndetse n'abasadati bose bahuje baraganira, bakusanya amafaranga. Noneho amafaranga bakusanyije niyo nkuru iri kuvugwamo cyane. Bakusanyije bose hamwe miliyoni 100, bazishyira ku meza, ati: "Bakinnyi, mufate izi miliyoni." Ati: "Dore miliyoni, dore ngizi hano, muramuka mutwaye igikombe muzigabana." Kandi izo miliyoni 100 haziyongeraho n'ayandi bazagenda babaha ya buri mukinnyi nyine y'agahimbazamusyi. Byumva uri kumva ko ayo mafaranga atari make cyane? Ntabwo ari make na gato, ni amafaranga menshi cyane, amafaranga menshi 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 menshi. Ubwo rero murabyumva, ikipe ya Rayon Sport ikomeje kwitegura neza cyane gutwara kino gikombe cya shampiyona. Reka dutegereze turebe ko izagishobora, reka turebe ko izagitwara. Ikindi kandi kiri kuvugwa muri iyi kipe ya Rayon Sport yambara ubururu n'umweru ni uko rutahizamu wabo wari waravunitse bita Fall Ngagne byabonye bigaragaye ko agiye gutangira imyitozo muri iyi minsi. Ni inkuru yashyizwe hanze na Jean Paul Muvunyi. Yes, Muvunyi yashyize iyi nkuru hanze abinyujije ku muvugizi wa Rayon Sport wari bita Ruben Ngabo. Ruben Ngabo yahoze abivuga, bamutumiye ku kinyamakuru cya Radio Esperance. Ibyo bintu yabidutangaje rwose ko umukinnyi Fall Ngagne yasubiye mu myitozo ya Rayon Sport, ko imikino itatu ya nyuma batwizeza ko azayikina. Abafana mubyandikiye gute? Jya muri comment, ndetse wibuke uname subscribe, umusubize ati uko byakiriye kuba Fall Ngagne agiye kugaruka mu kibuga. Twihuse cyane, reka dukomereze nanone muri ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport iravuga ko ishobora kuba igiye kwirukana Robertinho nyuma yaho bamuhagaritse, maze uwo wasigaye ku kazi maze akitwara neza. Biravuga ko Rayon Sport igiye kwirukana n'umutoza. Biravuga ko Rayon Sport igiye kwirukana n'umutoza muri iki gihe gisigaye, bakavuga ko nyine bazashaka undi mutoza mu gihembwe mu cy'umwaka utaha. Murakoze cyane rero, wibuke gukanda subscribe, ndetse ukande comment, ukande na share niba ino video wayikunze. Murakoze cyane, murakoze cyane. Tugiye mu yindi kipe yo APR FC, ko rero ntabwo bimeze kimwe neza nko muri ikipe ya Rayon Sport. Muri ikipe ya APR FC rero biravuga ko ikipe ya APR FC igitondo cy'ejo bundi, nyuma yuko ikipe ya APR FC iraye ku mwanya wa mbere ariko umutoza akananirwa kwitwara neza ngo agogumeho, yaje kurangira ikipe ikoze inama yo kwirukana uyu mutoza Kanwa. Mukumva ari byiza? Abareba bimeze mute? Mukumva ari byiza kuba umutoza wa APR FC agiye kwirukana, cyangwa muri kubona atari byiza? APR FC bimeze bite mwebwe abafana banyu? Mugire icyo mutanga, mutange igitekerezo kuri iyi nkuru mbabwiye. Mumbwire ati: "Se mwifuza ko yirukanwa, cyangwa birababaje kuba umutoza wanyu agiye hanze?" Baravuga ko rero uyu mutoza imikino ibiri ya nyuma ashobora kuzanayitoza, nawe akaba yaranarangizanya na shampiyona. Ntawamenya, reka dutegereze turebe, tugeze turebe ko azagenda, maze tugasigara tumeze neza cyane. Reka dutegereze turebe ko bazamwirukana, tugasigara.